Nihasingizwe Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo. Inyigisho iduhamagarira gusingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bavandimwe, Roho Mutagatifu yahaye Kiliziya ye ingabire zinyuranye. Muri izo ngabire harimo iyo gusingiza. Gusingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Iyo ngabire Kiliziya yarayakiriye, Kiliziya yose yarayakiriye. Niyo mpamvu mu masengesho avugwa na Kiliziya cyangwa buri mukristo ku buryo bwihariye, hari amasengesho amwe umuntu yakwita ibisingizo rwose bizima. Urugero, hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Urundi, Nyir'ubutagatifu, Nyir'ubutagatifu ni Nyagasani Imana umutegetsi w'ingabo. Ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe. Nahabwe impundu mu ijuru. Hasingizwe uje mu izina rya Nyagasani. Nahabwe impundu mu ijuru. Urundi rugero, Imana nisingizwe mu ijuru. Iki gisingizo duhora turirimba mu misa cyangwa tuvuga. Ninde rero wavuga muri Kiliziya yacu Gatolika ngo ese ibyo by'ibisingizo byo ni ibiki? Bariya abantu bihangishije ngo ibintu byo gusingiza barasingiza iki? None se ayo mu masengesho nayo uwo muntu azayakura muri Kiliziya ra? Cyangwa se indirimbo ya Bikira Mariya ivugwa kenshi, n'urugero rwa kane, ariko yo ntabwo ivugwa na bose, ntabwo isubirwamo na bose. Ariko muri rusange izi ngero eshatu tumaze gutanga, umukristo wese Gatolika muri rusange ibyo bisingiza arabikora. Ibisingizo rero ni ingabire rwose ya Kiliziya. Gusingiza ni ingabire Roho Mutagatifu yahaye buri mukristo wese, ndetse buri mukristo wese arabikora. Ariko hariho ababikora babizi ko barimo basingiza koko, hariho n'ababikora bumva nyine ari ugusenga bisanzwe nk'uko basenga bavuga n'andi masengesho. Umutima wabo, icyifuzo cyabo, intego yabo atari gusingiza ubwabyo nyirizina. Turagira ngo rero nyuma y'iyi nyigisho buri wese igihe avuga ayo masengesho ajye yibuka ko ari ibisingizo arimo akora, abizirikane kandi abiture nk'ibisingizo koko. Ariko cyane cyane nawe yinjirwemo kurushaho n'iyo ngabire yo gusingiza, kuko Roho Mutagatifu yahawe wo gusingiza akeneye gukorera ku rurimi rwe, gukorera mu mutima we, gukorera mu ngingo ze. Ariya masengesho atatu twatanzeho urugero, cyangwa biriya bisingizo bitatu, ni Roho Mutagatifu wabyigishije Kiliziya. Kuva icyo gihe ntabwo yaretse gukomeza
kuvugira mu mutima wa kiliziya, ayibwiriza ibisingizo nk'uko mutagatifu Pawulo nyine hari aho avuga ati ntimukabe rero abapfu, ahubwo mwihatire kumenya icyo Nyagasani ashaka. Ntimugasindishwe na divayi kuko byabatera kwifata nabi, ahubwo nimwuzure Roho Mutagatifu. Nimufatanye kuvuga zaburi, ibisingizo n'indirimbo mubwirijwe na Roho Mutagatifu. Muririmbe mwogeze Nyagasani n'umutima wanyu wose, igihe cyose no muri byose mushimire Imana Data mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Abanyefezi 5 umurongo wa 17 kugera kwa 20. Roho Mutagatifu rero uwo Pawulo intumwa tubwira kuzura, iyo twuzuye byanze bikunze ibisingizo bye bituzamo. Nk'uko umuntu wuzuye roho mbi yuzura ibitutsi, agatangira agatuka Data na Mwana na Roho Mutagatifu ari mu byo akora cyangwa avuga, cyangwa se agatuka n'abandi bantu bacungujwe amaraso ya Kristo, ni nako umuntu wuzuye Roho Mutagatifu yuzura ibisingizo, agasingiza Data, agasingiza Yesu, agasingiza Roho Mutagatifu, akarata ubwiza, ubuhangare. Nguko rero uko Roho Mutagatifu ashaka gukorera mu buzima bwa buri wese, buri mukristo wese. Ni ngombwa rero ko buri wese yumva ko gusingiza ari ibye, atari iby'abakarismatike gusa cyangwa se abari mwivugururwa muri Roho Mutagatifu, ahubwo ari ingabire yahawe kiliziya yose. Buri mukristo wese agomba gusingiza, kuzura Roho Mutagatifu, agasingiza, akaturijwe agasingiza. Mbega ibyiza! Ibisingizo rero bifite imbaraga iyo Roho Mutagatifu agusendereye ukazamura ibisingizo. Umuntu yavuga ati isi hinda umushyitsi maze ijuru rigahabwa ikuzo. Isi ndavuga isi y'inabi, isi y'ubugome, isi y'ingeso mbi. Iyo si hinda umushyitsi, ingeso mbi, iminyururu yayo igacikagurika, iminyururu y'agahinda yo kwiheba, iminyururu y'umujinya, maze akanyamuneza, ibyishimo n'urukundo bikazamuka mu mutima. Roho Mutagatifu akarushaho kwisanzura mu buzima bw'abo bantu bahanitse ibisingizo, maze akabahindura nk'abana barimo kwitetera. Iryo banga ntiwaryumva utaryinjiyemo. Hari abantu rero bumva ko gusingiza ari ukwihangishaho cyangwa guhangwaho. Niba utari ubizi, nagira ngo nkubwire ko kimwe mu bintu shitani idashobora gukora, itanashoboye, ari ugusingiza. Icyayo ni ugutukana, icyayo ni ugusebanya, icyayo ni ugusenya, icyayo ni agahinda, umujinya, ubugome. Ibyo byose ibisingizo bisenyagura muri roho ya muntu kubw'ububasha bwa Roho Mutagatifu. Ibyo byose nibyo bya shitani. Abasingiza baba barimo bakira Roho Mutagatifu kandi bamusesekaza no ku bandi.
batabizi. Ibisingizo birakiza mu izina rya Yesu. Ibisingizo birahumuriza, ibisingizo bitanga imbaraga, birakomeza. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Imana nisingizwe mu ijuru. Muri makeya rero, reka tugerageze gusobanura akamaro k'ibisingizo, hanyuma tubifashijwemo na Roho Mutagatifu n'amasengesho y'umubyeyi Bikira Mariya, dushobore no kubyigisha abashaka kujya babikora mu rugendo rwabo bakurikiye Yezu Kristo wapfuye akazuka. Ibisingizo ni isengesho rya Yezu Kristo. Nyagasani Yezu Kristo iyo yasengaga, Yezu w'i Nazareti iyo yasengaga arangamiye se, icyo cyari ukumusingiza cya mbere. Twafata ingero ebyiri. Muri Luka 10:21, ako kanya Yezu ahimbazwa na Roho Mutagatifu, maze aravuga ati, dawe mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi. Yezu arasingiza se ko yahishuriye abaciye bugufi amabanga y'ingoma y'ijuru. Cyangwa se kwa Matayo umutwe wa 11:25 hahuye na hariya kwa Luka, icyo gihe Yezu yungamo ati, dawe mutegetsi w'ijuru ni, ngushimiye ko ibyo wabisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi. Singizwa dawe ko ibyo wabihishuriye abaciye bugufi. Shimirwa dawe ko ibyo wabihishuriye abaciye bugufi. Ndagushimira, ndagusingiza dawe ko ibyo wabihishuriye abaciye bugufi ukabihisha abanyabwenge n'abahanga. Igisingizo cya Yezu. Ahandi nanone ni muri Yohana 17, aho Yezu arangamira se maze akamuhunda ibisingizo mu kiganiro bagiranye. None ubu dawe igihe kiregeze, hesha ikuzo umwana wawe kugira ngo umwana wawe nawe aguheshe ikuzo, nk'uko wamuhaye ububasha ku kiremwa cyose, ugira ngo bamuhaye bose abaho ubugingo bw'iteka. Isengesho rya mbere riri muri Yezu Kristo, icyo yifuza cya mbere ni ikuzo rya se, igisingizo cya se, ishimo rya se mbere y'ibindi byo.
icyo nshaka ni uko data ahabwa ikuzo, icyo nshaka ni uko data asingizwa, icyo data nshaka ni uko data ashimirwa. Ibisingizo ni isengesho rya Bikira Mariya. Muri Luka 1 umurongo wa 46 kugera kwa 50, aho batubwira bati nuko Mariya nawe aravuga ati umutima wanjye urashingiza Nyagasani. Umutima wa Bikira Mariya wuzuye ibisingizo bya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ntahwema kumusingiza, ubereyeho kumusingiza. Singizwa dawe, singizwa Yezu, singizwa Roho Mutagatifu. Gusingiza ni isengesho ry'abatagatifu n'abamarayika, nkuko nyine hariya muri Izayi 6:3 aho bati nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Abatagatifu bose icyo baza ubuzima bwabo ni ugusingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu iteka ryose, buzuye akanyamuneza. Muri makeya rero, gusingiza, isengesho risingiza ni isengesho rya Yezu, ni isengesho rya Bikira Mariya, ni isengesho ry'abamarayika n'abatagatifu. Ni ukuvuga ko iyo umuntu yinjiye mu bisingizo, mu by'ukuri aba ahagaze ku isi ariko yibereye mu ijuru pe. Gufatanya n'abamarayika n'abatagatifu, nk'uko mbese mbere yo kuvuga nyir'ubutagatifu cyangwa kuyiririmba, twifatanyije n'abamarayika n'abatagatifu. Isengesho ryose risingiza nuko riteye. Umuntu aba yibereye mu ijuru asingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu, atangarira ububasha bwabo, urukundo rwabo, ikuzo ryabo, noneho akabinyuza mu magambo. Hari igihe umuntu yabikora acecetse, ibyo byitwa gushengerera. Ariko noneho gusingiza ni ugushengerera mu magambo. Nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu, nyir'ubutagatifu. Uvuga muri abo batagatifu nyine twavugamo Pawulo intumwa mu Banyefezi 1:3, nihasingizwa Imana se w'umwami wacu Yezu Kristo. Dufite ahantu henshi agenda avuga ibyo kubasingiza, cyangwa se hariya twasomye Banyefezi 5. Mu isengesho rero ry'ibisingizo si ururimi gusa rukora, ahubwo ni umubiri wose, ni ingingo zose. Ibyo bisanga mu ibaruwa mu gitabo cya 2 cya Samweli umutwe wa 6 umurongo wa 14, aho umwami Dawudi yasingizaga Uhoraho. Ubwo niko Dawudi yiyerekaga imbere y'Uhoraho n'imbaraga ze zose, kandi yari akenyeye n'agatambaro kaboshye muri hariri. Umwami Dawudi asingiza n'imbaraga ze zose, yijugunye imbere y'Uhoraho ataraka. Ntabwo ari ukuvuga gusa, gutarakira urwo rukundo, iryo kuzo. Igisingizo ni ubuzima bwacu bwose bwitera hejuru kugira ngo butake Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ahandi hatwereka uburyo bwo gusingiza bijyana n'umubiri wose, maze bikabagayura umutima wiwerekeza hejuru. Ni muri Zaburi ya 63, 62 mu dukubo umurongo wa 4 kugera ku wa 6.
umurongo wa 4 kugera ku wa 6. Koko nzahora ngusingiza igihe cyose nkiriho, izina ryawe nditegera amaboko nkwiyambaza. Nzamera nk'umuntu wahaze ibinure n'imisokoro, ibitwenge bimpora ku munwa kubera ibyishimo, maze ndirimbe nezerewe kubera ibisingizo byawe. Ibyo ntabwo ari amagambo. Iyo Roho Mutagatifu amaze kwinjira mu buzima bw'umuntu, akabagayura umutima we, agatangira agasingiza, aragenda wese atyo, ibitwenge bikamwuzura, ibyishimo bikamusendera. Ahandi rero batubwira iby'ibisingizo, wareba Zaburi 138, Zaburi 146, ubwo Zaburi 138 Mudukubo 137, Zaburi 146 Mudukubo 145, Zaburi 147 Mudukubo 146 n'147. Iyo Zaburi ya nyuma twayivugaho, kuko we agira ati nimuhanikire Uhoraho indirimbo imushimagiza, mucurangire Imana yacu murya w'inanga. Guhanika ntibihagije kuvuga, ni uguhanika. Na 148 nimusingize Uhoraho mu ijuru, nimumusingize mwese abatuye hejuru y'ibicu, nimumusingize abamarayika babe mwese, namwe ngabo ze mwese nimumusingize. Hakomeza nimumusingize, nimumusingize. Babana batatu muri Daniyeli 3, ibisingizo byabo, ibisingizo. Silasi na Pawulo mu byakozwe n'umutwe wa 16, ibisingizo byabo mu buroko byabukinguye. Ibisingizo rero birabohora, ibisingizo birahindura, ibisingizo birahumuriza, kuko bikingurira ubuzima bw'umuntu amarembo, bikingurira Roho Mutagatifu amarembo mu buzima bw'umuntu, bityo akinjiramo yisanzuye, akabagayura ibintu byose bibangamiye urukundo rwe, maze akagenda yomora, atanga ibyishimo, atanga amahoro, atanga urukundo. Ni byiza rero gusingiza igihe cyose, gusingiza kenshi. Nubikora Roho Mutagatifu bizamunyura, kandi nawe azarushaho kukunyuza mu nzira yeza ashaka. Singiza Data, singiza Mwana, singiza Roho Mutagatifu, wisunze Bikira Mariya n'abatagatifu bose. Dore rero uko bikorwa muri make. Icya mbere twavuga ni uko isengesho ry'ibisingizo ari igikorwa cya Roho Mutagatifu. Wa Roho Mutagatifu ku munsi wa Pentekoste wamanukiye ku ntumwa. Mu mutwe wa 2 w'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa barabitubwira. Maze ibisingizo bikava mu kanwa kabo kugeza igihe abari aho bose babyumvise. Roho Mutagatifu aza muri twe azanye ibisingizo. Ati bose bari bumiwe bagatangara, babazanya bati ibi birashaka kuvuga iki? Batangajwe n'ibisingizo.
twese turabumva bamamaza mu ndimi zacu bwite ibitangaza by'Imana. Gusingiza no kwamamaza ibitangaza by'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hahirwa rero abantu bahanika ibisingizo. Uko rero bikorwa ni ugutega amatwi Roho Mutagatifu, nta kindi. Ntabwo ugomba kugira ibyo wihangishaho wowe ubwawe, nta nubwo ugomba gutanga ibitekerezo byawe, si ibyiyumviro byawe, ahubwo ni ibyo Roho Mutagatifu agenda guha, wowe utega amatwi gusa. Hasigaye ukavuga ibyo wumva ko ibitekerezo bikujemo, niba twavuga gutyo tubyise ibitekerezo. Roho Mutagatifu avugira mu bantu kubera ko twaramuhawe tubatizwa, twaramuhawe dukomezwa. Igihe cyose tumusabye Data mu izina rya Yesu aramuduha, igihe cyose tumusabye Yesu aramuduha, igihe duhamagaye Roho Mutagatifu araza kubera ikimenyetso cye twashyizweho. Aravuga rero muri twe Roho Mutagatifu. Tega amatwi Roho Mutagatifu, uzamwumva. Azakubwira igitekerezo kitari kikurimo, azakubwira ijambo utaruzi, azagushyiramo igitekerezo gishya, ijambo rishya. Ibyo ngibyo aba ari byo uzaheraho utangarira ibitangaza bya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hari igihe rero umuntu ashobora kuba atuje ategereje ikintu cyamuzamo, noneho hakaba haza mu myumvire ye muri uko guceceka kwe nk'ijambo rimwe gusa. Urugero, ubute cyangwa se ubunebwe. Niba Roho Mutagatifu akubwiye ngo ubunebwe kandi uri mu bisingizo, ibyo bisobanura iki? Umwanzuro wawe ni uwuhe? Ijambo ubute ushobora kuriheraho usingiza Data na Mwana na Roho Mutagatifu ku buryo bunyuranye. Urugero, singizwa dawe kuko wankijije ubute, kubera ko ndinda ubute, kubera ko nkingira ubunebwe. Singizwa dawe. Singizwa dawe kubera abantu bose wakijije kuba banebwe. Singizwa dawe. Singizwa Yesu kubera ko utigeze ugira ubunebwe mu buzima bwawe bwose. Singizwa Yesu. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Singizwa Roho Mutagatifu kubera ko aho uri hataba ubunebwe. Singizwa Mana Roho Mutagatifu. Urumva mu by'ukuri ko umuntu yahera kuri icyo gitekerezo Roho Mutagatifu aba agushyizemo akavuga ibintu byinshi, kandi ibyo bindi noneho wemera kuvuga iyo utangiye kuvuga niwe noneho ukuyobora ku buryo utazi. Nk'uko Yesu yabwiraga Nikodemo ati muri Yohani 4, muri Yohani 4, Yohani 3, ntutangazwe nuko nkubwiye ngo ugomba kongera kuvuka ubwa kabiri. Umuyaga uhuha werekeza aho ushaka, ukawumva uhuha ariko ntumenye aho uturuka cyangwa aho werekeza. Nguko uko bimerera umuntu wese wavutse kuri Roho. Twavutse kuri Roho rero. Aho ni muri Yohani 3 umurongo wa 8, umurongo wa 7, wa 8 n'uwa 8. Roho Mutagatifu ari muri twe. Ibyo ni ukuri. Niyo mpamvu avuga, asenga, abwira Imana Data ati Aba. Ntugomba rero kubishidikanyaho. Roho Mutagatifu ari muri wowe. Niyo mpamvu ashobora gufata ijambo mu mutima wawe akagira icyo akubwira. Ugomba ibyo kubyemera. Nemera Roho Mutagatifu, Nyagasani utanga ubugingo.
ubwo rero ni uburyo bwo gutega amatwi, hanyuma icyo wumvise ukagihera usingiza. ubundi gusingiza rero nyako ni ugukoresha nyine ijambo, iyo nshinga gusingiza, kandi ukayikoresha kabiri. ugitangira ugatanga igisingizo cyawe, hanyuma ukongera ukabikurikirizaho nk'ibyo umuntu yakwita inyikirizo. buri igisingizo nyacyo kigira intero n'inyikirizo. urugero, singizwa nyagasani yezu kubera kuri hano kandi ukaba udukunda. singizwa nyagasani yezu. urumva mu by'ukuri ijambo singizwa nyagasani yezu ryatangiye kandi rirashoje. iryo rero urangirije uvuga ati singizwa nyagasani yezu, iyo uri kumwe n'abandi nabo babisubiramo. iyo uri wenyine ubwo nyine ibyo biba bihagije. ibyo ari byo byose rero, icyangombwa mu gisingizo ni iyo nyikirizo isoza, niba twavuga gutyo, ari nayo abo musengana baheraho basubiramo. ariko igihe cyose ibirimo no mu ntangiro, ku buryo ubwo ari bwo bwose. urugero rw'igisingizo: nyagasani yezu, ndagusingiriza kuri umukiza. singizwa nyagasani yezu. ubwo nyine n'abandi abo murimo musengana bakaba baravuze bati singizwa nyagasani yezu. hari ubivuze yateze amaboko, hari ubivuze yiterera ejuru. ibyo byose ni byiza. twarabohowe, ingingo zacu ntizikabohwe igihe turimo dusingiza uwaduhanze akadusukuza amaraso ya Kristo. uko bikorwa rero, mwaba muri kumwe n'abandi cyangwa muri mwenyine, ni ubwo buryo tumaze kuvuga. uko umuntu atega amatwi, uko umuntu yumva icyo Roho Mutagatifu avuga. bimwe rero mu bintu bibuza abantu gusingiza harimo isoni n'ubwoba. ariko se ngewe ubu nintangira kuvuga gutya abandi baranseka, bati yewe buriya we ntazi gusingiza, buriya we nta. ariko se igihe usingiza ujye umenya ko uri imbere ya so wo mu ijuru, imbere ya Yezu Kristo na Roho Mutagatifu. abandi ujye umera nk'aho badahari. ubundi umenye ko icyo Roho Mutagatifu akuvugiyemo atari icyawe, kuko icyo gisingizo kivugiwe mu mutima wawe ugomba kugisohora ku rurimi rwawe kugira ngo kibohore roho z'abandi, kitaretse n'iyawe. ntugomba rero kugira ubwoba. ugomba kubukira mu izina rya Yezu, maze ururimi rwawe rukagobodoka, kuko Roho Mutagatifu aravuga, aza kutuvugiramo. nta muntu ugomba kujunjama kandi yarahawe Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu adukiza kujunjama. bavandimwe, sinshaka ko mubinjiji mu byerekeye ingabire za Roho. mwibuke ko igihe mwari mutarayoboka Imana mwagendaga mutwawe n'ibigirwamana bijunjamye. niyo mpamvu mbamenyesha ko ntawe ubwirizwa na Roho w'Imana ngo agira ati Yezu arakaba ikivume, nk'uko ntawavuga ngo Yezu ni nyagasani atabibwirijwe na Roho Mutagatifu. ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugera ku wa 3. Roho Mutagatifu rirakeneye kukujunjamura, kugukiza ubujunjame, maze ukatura ijwi nawe ugasingiza. niba kandi wabuze n'ibisingizo, uzavuga uti nyagasani Yezu, ndagusingiriza ko ngewe ntazi gusingiza. singizwa nyagasani Yezu. nicyo kizaba ari igisingizo kandi gikomeye cyane.
umuntu arashobora gusingiza ari wenyine yatuye ijwi, agasingiza se wo mu ijuru, agasingiza Yezu Kristo, agasingiza Roho Mutagatifu, cyangwa umwe muri abo cyangwa bose icyarimwe, cyangwa uko Roho Mutagatifu yabimubwiriza kose. ushobora kubyuka ugahanika ibisingizo. Ibisingizo kandi hashobora, usibye amajwi, ashobora gukoreshwa n'indirimbo kimwe n'imbyino n'iki byose, gutaraka. Ibyo byose urabyemerewe aho bari uri hose, kandi bizanyura Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ariko nyamara hari no gusingizanya n'abandi, gusingiza mu itsinda. Ibyo rero muri rusange uko bimenyerewe, muri rusange bishobora gukorwa ku buryo bubiri. Abantu bashobora guhitamo ubwo bakoresha. Twumva ko icyangombwa ari uko Roho Mutagatifu ayobora, aduha gahunda, si twe tuyimuha. Ariko rero Roho Mutagatifu ashobora no gutanga ingabire ya gahunda, kugira ngo arusheho gufasha abantu bahuriye hamwe basenga. Niyo mpamvu abantu bashobora kuvuga bati, turakurikiza iyi gahunda, turasingiza Data, buri wese bitewe n'ibyo Roho Mutagatifu ari mubwire kuri Data. Niturangiza dusingize Yezu Kristo wadupfiriye akazuka. Niturangiza dusingize Roho Mutagatifu. Abantu bashobora gukora batyo, nkuko bashobora kuvuga bati, igisingizo kikuzamo cyose ukivuga turikiriza, badashyizeho gahunda yo kuvuga ngo ni Data ubu ngubu, mu kanya ni Mwana, mu kanya ni Yezu. Igisingizo icyo ari cyo cyose ikikuzamo ugihanike, maze abandi bikirize. Kuko icyangombwa ntabwo ari iyo gahunda, ntabwo icyangombwa ni urukundo. Ariko niyo gahunda ntacyo yishe muri gahunda za Roho Mutagatifu. Abantu rero nanone bashobora gusingiza, igihe umwe asingiza abandi bagaceceka bakikiriza, cyangwa se bishobora kugera igihe bose bakarekurira ibisingizo byabo rimwe. Ntawe ugomba kuhagera ngo bavuge ngo ngo mbega akajagari, si ibingibi, iyo ni imisengere nyabaki. Abantu bakajya hariya bagasakuriza icyarimwe ngo barimo barasenga. Erega si wowe basenga. Niba ari wowe basenga, bacecekeshe, kuko nturimo kubumva. Ariko se Yezu yakubwiye ko atabumvara? Yakubwiye ko atabumva? Niyo mpamvu mu by'ukuri Roho Mutagatifu yagombye no kuduha ingabire yo kwicisha bugufi muri uko gusingiza. Kuko hari abantu biha guhinyura ibisingizo, bavuga biriya se ngo ni ibiki, ngo ni akajagari gusa. Ibyo bisingizo si wowe bigenewe, urabyita akajagari kubera iki? Ese ahubwo wasabye uwo Roho Mutagatifu akaguha ingabire yo kubishishozaho, kandi ko gushishoza atari umunsi umwe, ko ari ibintu by'urugendo, aho kugira ngo utangire uvuga amagambo ashobora kuba atari ukuri. Abana rero b'Imana Data igihe bateranye bashobora kwikinagura imbere ya se, bagasakuriza icyarimwe, cyangwa se ibyo ni uburenganzira bwabo. Ibyo ntibizabuza umubyeyi kwishimira abana be, bapfa kubikorana urukundo n'ubwigenge. Muri ubwo buryo bwo gusingiza nanone tuvuga ibyo ngibyo, hari igihe ashobora no kuvugwa ibintu bitumvikana. Hari igihe abantu, ubundi Nyagasani Yezu Kristo yaduhamagariye kuba nk'abana batoya, kandi muzi ko hari abana batoya batazi kuvuga ngo umuntu yumve icyo bavuga, bakidamangira gusa.
ariko ikintu gitangaza ni urukundo babikorana. Nta muntu uvuga ngo muri arimo uradutuka, bitewe n'ukuntu abo bana baba bavugana urukundo baseka ku buryo bishimisha umubyeyi kandi atumvise icyo bavuga. Nyamara ariko Yezu Kristo we arenze ubuhanga bwe, burenze imyumvire yacu. Niyo mpamvu mu gihe cy'ibisingizo abantu bashobora kwitetera bakavuga n'ururimi bo ubwabo batumva, rwaba urwo bo ubwabo bashatse kuvuga cyangwa urwo bahawe na Roho Mutagatifu ku buryo bw'agatangaza. Ubwo nabwo ni uburyo bwo gusingiza. Ntawe ugomba kumva aho abantu bateranye ngo hagire umuntu utangira avuga nyine uko kuntu kutumvikana, ngo umuntu atangire yuzura isesemi. Ariko Bibiliya byo ni ibiki? Ayo magambo si wo wagenewe. Reka Yezu yange cyangwa Data cyangwa Roho Mutagatifu, ariko wowe ntufite uburenganzira bwo kuvuga ngo uwo mwana utetera se ngo nazibe. Ibisingizo rero bikorewe mu itsinda bishobora kubonekamo ibyo byose. Abantu bakaririmba, bakabyina, bagahamiriza, bakitakuma, bakitetera kuri ubwo buryo nk'abana bari imbere ya se. Ibyo byose bituma abantu bagira ibyishimo by'uko ari abana ba Data, bakuzura akanyamuneza, bakarushaho kumva ko ari abavandimwe. Ni igikorwa cya Roho Mutagatifu muri Kiliziya, kandi nuko byatangiye ku munsi wa Pentekosite. Umuntu rero ashobora nawe igihe ari wenyine kuvuga ibisingizo nk'ibyo. Igihe rero abantu bahuye basingiriza hamwe, ntabwo gusa batahira guhanika ibisingizo gutyo. Hari izindi gahunda zijyanye n'iryo sengesho ryo gusingiza. Muri ryo harimo ubuhanuzi. Mu by'ukuri navuga nti ibisingizo byose ni ubuhanuzi, kubera ko ni Roho Mutagatifu ubishyira mu mitima y'abantu baba barimo basingiza. Si gahunda yabo bavuga ibyo bumva Roho Mutagatifu ababwira. Ariko hari n'igihe nyine baharira Roho Mutagatifu cyo kumwiyambaza no kumwamagara, bakishyira imbere ye nk'abantu b'abakene baciye bugufi. Roho Mutagatifu ashobora kubabwira ibintu binyuranye anyuze kuri bamwe muri bo, akoresheje amashusho ashobora gushyira mu bwenge bwabo, akoresheje ijambo ryo muri Bibiliya ashobora kubayoboraho. Ahasigaye rero ibyo byose bigomba guhabwa igihe mu itsinda. Roho Mutagatifu kandi atanga ingabire yo kugenda babishishozaho kugira ngo se kibita byivangamo, kuko nayo hari igihe bikora. Gusa umuntu wishyize muri Roho Mutagatifu agomba kumva ko icyase kibi cyose kigeraho kigatsindwa mu izina rya Yesu. Hari n'igihe rero cyo gutega amatwi iryo jambo, ari ijambo bateguye mbere, ari ijambo bahawe ako kanya, Yezu Kristo akababwira, akabigisha. Hari n'igihe cyo gutega amatwi inyigisho ubwayo yateguwe n'umwe muri bo, bitewe n'ibyo Roho Mutagatifu agenda ababwira. Hari igihe cyo kwisunga Bikira Mariya no kumwitura kugira ngo abafashe kuyoborwa na Roho Mutagatifu nkawe. Ibyo Roho Mutagatifu byose agenda abwiriza abantu bahuye mu izina rya Yezu bishobora gukorwa. Abo bantu kandi baratumwa kugira ngo bo ubwabo bahinduke igisingizo, aho kujya kuba abantu babi imbere ya bagenzi babo, ahubwo abababonye basingize Data, basingize Mwana, basingize Roho Mutagatifu. Higira rero umuntu uvuga ngo ntazi gusingiza, ko gusingiza si wowe ubikora. Reka Roho Mutagatifu abikwigisha. Gusingiza rero bitandukanye no gusaba, ni ukurata,
ni ugutangarira ubwiza, ni ugushengerera ubwiza mu magambo. Ntabwo umuntu agomba kuba ari mu isengesho ryo gusingiza ngo avuge ngo Nyagasani Yezu turagusaba ngo uturengere, singizwa Yezu. Oya, isengesho ryo gusaba iyo abantu bahuriye gutyo mu itsinda basenga barigenera igihe cyabyo, kuko nubwo baba bariho nk'abamarayika muri icyo gihe ntibagomba kwiyibagiza ubukene bwa kiliziya ari nayo yabo. Niyo mpamvu bari igihe cyo gutura basabira, gutura isengesho ry'ibisabisho. Kiliziya igihe cyose iha agaciro karyo, ariko nyine icyo gihe cyo kwitarakira, icyo gihe cyo kwikirira ibikomere byabo nabo imbere y'ubwiza bwa Data na Mwana na Roho Mutagatifu bakijyuzemo. Aho hantu rero umukristo wese yagombye kugira igihe cyo kwinjirayo. Koko fata igihe rwose rimwe umare nibura iminota runaka ubwira Yezu uti singizwa Yezu Kristo wampfiriye ukazuka. Wongera uti singizwa Yezu Kristo wampfiriye ukazuka. Singizwa Yezu Kristo wampfiriye ukazuka. Ntacyo urimo kumusaba, urimo uramusingiriza impuhwe yakugiriye. Singizwa dawe, singizwa dawe, singizwa dawe, uri Imana y'igihangaye, singizwa dawe. Yezu uri umukiza, singizwa Nyagasani Yezu. Roho Mutagatifu niwe mbaraga zituyoboye, singizwa Roho Mutagatifu, singizwa Roho Mutagatifu. Hahirwa rero kano kanya abahawe iyo ngabire yo gusingiza. Kandi reka dusabe twisunze Bikira Mariya uwo roho w'ibisingizo amanukire ku bumvise ibi bose, maze kuva none gusingiza byinjire mu buzima bwabo, bakire iyo ngabire kandi bayikoreshe, bayitoze n'abandi. Singizwa, singizwa, singizwa dawe, singizwa Yezu, singizwa Roho Mutagatifu. Ngwino Roho wa Yezu mu izina rya Yezu kubw'amasengesho ya Bikira Mariya. Uhe buri mukristo gatolika wese gusingiza nka Bikira Mariya, gusingiza nka Pawulo intumwa, gusingiza nka Yezu ubwe. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho wa Yezu, ngwino Roho wa Data, ngwino rukundo, ngwino byishimo, ngwino mahoro, ngwino Roho Mutagatifu. Singizwa Yezu Kristo wadupfiriye ukazuka. Umutima utagira inenge wa Bikira Mariya turengero turwaneho mu izina rya Yezu, maze udufasha guhinduka ibisingizo bizima bya Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Hubahwe Data na Mwana na Roho Mutagatifu ubu n'iteka ryose.